navuga ngo ni urugendo usa nkaho rukomeye amasaha menshi cyane kuva mu Rwanda werekeza muri Algeria guca mu bindi bihugu duhere kuri modo ekipe itayita ekipe turi muri modo nziza nta kibazo dufite abayobozi batuganirije baduha impanuro so ndakeka ko modo turimo ni nziza uvuze ko impanuro ubuyobozi bwabahaye ubuyobozi bwabasabye iki n'iki cy'ingenzi babasabye muri Algeria ubuyobozi bwadusabye gutsinda kuko nicyo kitujyanyeyo ntabwo tugiye gutsindwa nicyo kintu badusabye cya mbere batwifuza urugendo rwiza ariko Zidane yurebye ekipe mwatomboye ekipe ya Constantine ekipe imwe mu makipe akomeye hari mu gihugu cya Algeria ujyanyize Swad nuko ekipe yiyubatse ekipe ya Police muno mwaka iri ko gusohoka hashize igihe kinini cyane intego nk'abakinnyi muri groupe murimo muravuga iki gituma bati wenda tugiye pambana hanze bireko intsinzi yazavayo gahunda tujyanye nka Police tugiye muri Algeria gushaka qualification kuko ushaka qualification yibonera kuri match ya mbere gahunda dufite n'abakinnyi bashasha baguze nyeka ko bazi ko izingiza arizo match umuntu abagomba gukina kandi ikipe twatomboye ni ikipe nayo nago ifite ibigwi bihambaye muri CAF Confederation cyangwa muri Champions League so ariko turabizi ko ari abarabu ariko tuzahangana nabo nkuko n'izina ry'ikipe ribisobanura ni Police FC nyine hari amakuru muyifiteho ekipe ya Constantine nyeka ko bakoca barayafite hari n'abakinnyi bamwe bamwe muri twebwe tuyafite ko tuyikurikira so nyeka ko bizaba ari match nziza kandi tuzayiha akazi Eric uyu ni umwaka wa mbere nka captain wa Police mbere na mbere vuze iki kuri wowe ikintu cya mbere bivuze kuri njyewe ni uko mfite inshingano zikomeye zo kuyobora ikipe kandi nkayigeze kuri byinshi ngira ngo ibya mbere wenda byanatangiye muri weekend so gahunda dufite twese n'abakinnyi bagenzi banjye muri rusange abo banyarwanda abanyamahanga twese gahunda dufite no gukorera Police kugira ngo duhereze abayobozi bacu ibyishimo uyu mwaka mwasinyishije abakinnyi benshi ikipe ihingiyemo amaraso mashya by'umwihariko mu kurandi rw'abanyamahanga urumwe mu bakinnyi amaze imyaka myinshi muri Police banafite inararibonye muri championnat abakinnyi b'abanyamahanga mwazanye babona gute abakinnyi b'abanyamahanga twazanye abakinnyi beza mu by'ukuri urebye ku mwanya muri defense ab'imbere abo hagati twazanye abakinnyi beza kandi biyongera ku bandi bari basanzwe naho beza nyeka ko Police ubu ngubu turi balance de ku myanya yose kandi nyeka ko bizadufasha no muri championnat no mu zindi match tugiye kwitegura zose ninde mushya ku impressionye cyane cyangwa se wagutungwe cyangwa wagutangaje cyane mu mizo mu bashya mwazanye uvuga ati uyu nuko mwitega wanabafasha muri mwaka wa 2024-2025 kintu navuga cyo ngiye kuvuga ngo kuri umwe gusa bose nta bakinnyi beza uko nababonye urwego rwabo ruri hejuru kandi hari icyo bazatwongeraho natwe dukinana nabo Swad mujyanye urabona yabahesha yabageza kure muri kuvuga ngo mufite intego yego mwajyanye intego n'ubuyobozi bwabaye intego birumvikana ariko specific nyamukuru intego niyesha kuvuga ngo kugira mu matsinda turashaka kurenga ijonjora rya mbere ry'ibanze rya kabiri intego nyamukuru nihe kandi unatubwire Swad mufite urabona izabageza kure intego dufite muri CAF Confederation Cup mbere yo kubara amatsinda ubanza gukuramo ikipe ya mbere nkubwiye ngo tuhita tujya mu matsinda nonaha ntaba ngiye kukubeshya kuko sindi Imana ariko mbere y'uko ukina ujya utekereza amatsinda abanza ugakuramo ikipe ya mbere ntabwo ujya mu matsinda utabanje gukuramo ikipe ya mbere nidukuramo ikipe ya mbere amatsinda aho ngaho amatsinda azabashoboka mbere yuko tuganda ku musozo mu gihe kingana n'amezi arindwi ekipe ya Police Football Club itwayemo ibikombe bitatu niki cyahindutse mu ikipe ya Police gitandukanye n'icyari kiriho mbere ikintu cyahindutse mu ikipe ya Police urumva abakinnyi barimo bamenyereye ibikombe umutoza urimo amenyereye ibikombe so ni umutoza uduhoza kuri pressure yuko tugomba gutwara ibikombe kuko ni ibintu amenyereye kuko njye nabanye nawe igihe kinini ni ibintu amenyereye ni ibintu asanzwe muri warabiviva sasa ni ukuvuga ngo aba agomba kubitwibutsa buri gihe kugira ngo dutware ibyo bikombe kugira ngo natwe dutange ibyo byishimo ku bayobozi kuko nabo hari icyo baba baduhaye batugomba ariko tunavuga ku bikombe eri tugarure gatoya mu myaka ishize twabonaga Police wari urimo twabonaga Police mufite abakinnyi beza banahamagaye mu ikipe y'igihugu abakinnyi bakomeye ariko tukabona nta hantu igera umwe akavuga ngo nta gitutu kibari inyuma ariko kuva amashami yaza uretse no gutwara n'ibikombe urabona hari cyahindutse tubwire niki cyaburaga cyane cyane ku ikipe ya mbere niki cyaburaga mbere y'amashami
gihari ubu ngubu? Ndumva ubu ngubu ikintu gihari nuko buri wese arakora ku gitutu avuga ati ninakora cyane nshobora kudakina nshobora kutabona umwanya ariko ukagura no ku gitutu cy'iki cy'umutoza uvuga ati ngiyemenyere gutwara ibikombe ndashaka ko mwese mujya muri iyo yo gahunda yo gutwara ibikombe ariko ko n'abandi bashyashya nabo baje bahise badusanga muri uwo mujyi wo gutwara ibikombe sonyeka ko na kintu cyahindutse nuko muri iyi myaka nk'ibiri ishize dutwayemo ibikombe kandi urumva ko buri muntu wese amaze kubishyira mu mutwe ko polisi ubu tugomba gutwara ibikombe kavuga ko polisi yakira jenjekaga oya ntabwo yajenjekaga ntabwo mvuze ko yajenjekaga ariko bijyana n'iyi myaka kugira ngo urumva iyo uri kubaka ikipe ntabwo umwaka wa mbere uvuga ngo urashaka igikombe wa kabiri ngo uvuge ngo kuko ntabwo ushaka kugura umukinnyi umwe muri Bugesera wenda tuvuga uguze undi muri Rayon muri APR mwaka ku kanya witwaye igikombe so ni ukuvuga ngo ba bantu koca yaje asanga wenda bamaze igihe yongeraho abandi sasa umusaruro nyeka ko ngo uri kugenda uboneka n'umutoza dufite yego tuganda ku musozo abanyarwanda basigaye mu gihugu bagenera ubutumwa nuko mugiye kuba mwitwara hanze abanyarwanda ubutumwa ni abantu uko batuba inyuma abizi dufite abafana bake ariko nabo dufite batuba inyuma batwizere bizere ubushobozi bwacu dufite tuzavana ikintu gikomeye hariya cyose cyane mbere ko tukurekura hari imvugo cyangwa propose yari yuko bashaka kongera umubare w'abanyamahanga muri shampiyona bishobora no gushyirwa mu bikorwa nk'aho nk'umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi w'umunyarwanda noneho by'umwihariko bivuze iki kuri mwe abanyamahanga bari kuba benshi muri shampiyona nanone nk'ibyahozeho mbere ntabwo bamufite nk'abanyarwanda njye ntabwo bamfite bw'abanyamahanga kuko n'ubundi nakinnye shampiyona wo mu Rwanda barimo icyo gihe nayikinnye barimo ako njye ntabwo bamfite bw'abanyamahanga so umubare wose bari bushyireho umunyarwanda wese wumva ushaka gukina azakora tize koca niwe uzajije akagushyira mu kibuga kandi ntabwo nubona umunyamahanga wagiyemo akurusha bizagusaba nanone gukora wende mbakoraga rimwe ukore nka kabiri ku munsi kugira ngo nawe ushake ukuntu umuca ariko njye ntabwo bw'abanyamahanga mfite ni ikintu cyiza kuri ku bakinnyi b'abanyarwanda ni cyiza bitewe n'umunyamahanga ariko bitewe n'umunyamahanga uwo ariwe ntabwo waza n'umunyamahanga umunyarwanda azarisha benshi ngo umbwire ngo ni umunyamahanga so ni ukuvuga ngo nimba ari umunyamahanga mwiza agomba kuza umunyarwanda ari ikintu amwigiraho ariko niba ari umunyamahanga urishwa benshi n'umunyarwanda aho nanone cyaba kwaba ari ugutekereza kabiri so ikintu bizadufasha twe nk'abanyarwanda barabizi ko ubu ngubu abanyarwanda wenda abenshi ni amakipe bafite nabifuriza kubona n'amakipe ariko nkanabakangurira gukora cyane kugira ngo n'icyo gihe koca azaba agushyizemo azasange nawe urimo ariko ndasaba umunyarwanda wese ahari ntatinye ntagire ubwoba kuko ni challenge baho mu buzima ahantu hose ugiye ugomba gucalenginga kugira ngo ugire icyo ukeraho hatarimo imbogamizi mu buzima bwawe ukabona ubuzima bukorohe nyine buba ari ubuzima bwiza ariko nta ubugenjoyinga wumva atarisa wari ko harimo guhangana wumva arimo sawa songe nta bwoba bw'abanyamahanga mfite ni ugukora tize igikurikira kizaba icyakoca Promosiyo gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate.